Ninjya mvuga gukubita nize kuba mubyumva mwabanwe muri bakora, ariko uramukubita afatiye amaboko inyuma, maze nawe yarangiza akitugarika, maze akakazamura neza. Ako mvuga azamura muri kukumva. Kuvuga ngo ntabwo natinya kugaya abagabo b'ibigwari kugeza kuri isaha batari bamenya ngo abagore babo baranyurwa cyangwa se ntibanyurwa mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana akomeza kubana namwe, nizere ko mumeze bo. Narabibabwiye rero ntaratangira ikiganiro, mugihe mubona afite amavuta ewana namwe mujye muyafataho mute mwisiga, ariko ntacyo babitwaye cyane ko buriya murabizi ubuzima ni butoya. Mu gihe twabashije gutizwa umwuka n'Imana tuba tugomba kugira gute kuwukoresha mu byo yemera. Mu byo yemera rero bya mbere ni ukuba uzi neza yuko mugenzi wawe ashobora kuba afite ikibazo runaka, we waba wabasha kugikemura ukaba wabasha kukimukemurira. Ari nabyo ndi gukora aha ngaha ubu tuvugana, ndimo ndabigisha kugira ngo ingo zanyu zisubire ku murongo zimere neza, ku buryo buri muntu wese aho yarageze asenya ahagarukire, noneho ahatangirire yubaka. Nshimishijwe cyane no kuba ejo bundi hari umumama wacu waduhamagaye aratubwira ati mu by'ukuri sinzi uburyo nabashimiramo, kereka wenda hari mbafashe nkashyira mu mugongo, ariko kuko inyigisho zanyu hari ahantu zangeze, hari aho zamvanye n'aho zanshyize, hari byinshi nari ngiye guhura nabyo bitari byiza, ariko ubu none aha ngaha narabifungiranye, ubu ndaho ndatekanye mu rugo rwanjye merewe neza cyane. Ariko ibaze nawe wayo uri ngiye ubibaze uburyo wakitwaramo, wumve nyine ibyishimo waba ufite ukuntu byaba bingana, byaba nyine na simbizi pe, kuko narishimye numva birandenze. Si we wenyine, ariko wowe niyo tubashije kuvuga, ariko n'abandi tubavuga gake gake kubera ibiganiro namwe amabizi bari ibintu biba biri bubanguke cyangwa se biba bitari butinde cyane, kubera cyane ko buriya nabonye yuko abagore musanzwe mwigaramira byonyine, ugasanga ngo iyo ngibyo ngo birahagije. Uramukubita ninjya mvuga gukubita nize kuba mubyumva mwabanwe muri bakora, ariko uramukubita afatiye amaboko inyuma, maze nawe yarangiza akitugarika, maze akakazamura neza. Ako mvuga azamura muri kukumva. Ku buryo ugera ukavuga ati ariko mana we, ati rwose ni njyewe uriho kubera ubw'umugore wanjye, cyangwa se ni njyewe uriho kubera umugabo wanjye. Ntabwo natinya kugaya abagabo b'ibigwari, niko nabivuga, kuko buriya murabizi ntabwo njya nywera abiri. Niyo wanangurira nabivuga. Ni ukuvuga ngo ntabwo natinya kugaya abagabo b'ibigwari kugeza kuri isaha batari bamenya ngo abagore babo baranyurwa cyangwa se ntibanyurwa mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Ukumva ko ibibazo byawe byakemutse, nta bindi bibazo bihari, ukumva ko ibintu ari wane, kandi nyamara umugore wawe wamusize ameze wa ba. Ari wa ba, mwe ni wa ba, wowe uri wane undi ni wa ba. Ubwo se mumva muzahuriza he? Naho muzahuriza muzasanga igihe cyose umwe ari kwitekerereza ibye n'undi atekereza ibyiwe. Ari nayo mpamvu tubabwira ngo mujye mugerageza kunyurana, nyine munyurane. Niko nabivuga mu Kinyarwanda, sinzi niba ariko umuntu yabivuga, mujye mugerageza nyine mukore ibintu byose mwese munezezanye. Niba umugore akoze ibishoboka akakunezeza, kubera iki wowe utamunezeza? Njye ndi ikibazo njya nibaza kandi nkumva ngifitiye amatsiko, mwakabaye munezezanya ku mpande zombi. Murakoze rero, nizere ko mumeze neza kandi Imana ikomeze ibarinde kandi ibahe umugisha. Ibiganiro byacu murabizi n'akagaruka, ndabakunda, bye.